ihungabana ry'imitekerereze ni igihe umuntu abari mu gahinda gakomeye cyangwa se nyine umutima uhungabanye nyine uburyo yumva atakibasha guhangana n'ibibazo byo mu buzima. Dr. Sabrine Lamanoff, umuhanga mu by'imitekerereze, akaba n'umwarimu muri kaminuza ya Yashiva, avuga ko iki gihe umuntu ashobora kumva atifitiye ubushobozi bwo gukemura ibibazo bimuremereye byo mu buzima. Ndabasuje kandi mpaye ikaze mu kiganiro Psychology for Better Life, mukurikirana hano kuri M250 TV. Ni mu gace tubagezaho byinshi bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. N'umunsi wa none tugiye kurebera hamwe uko wabigenza igihe wowe cyangwa se nyine undi muntu mubana abura ubushobozi bwo kwigenzura. Njyewe wakusanyije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire Psychologist. Mbaye ikaze muri iki kiganiro. Kugereranya bino n'ubuzima busanzwe nk'uko bivugwa n'ikigo Huntsman Mental Health Institute muri kaminuza ya Ottawa, ibingibi bifatwa nk'imodoka yangiritse rwose ku muhanda idashobora gukomeza urugendo. Icyo gihe umuntu ararangwa n'ibimenyetso bikomeye cyane by'umunaniro wa baraga butima adasanzwe ndetse n'ubushobozi buke bwo gukomeza gukora ibintu bisanzwe mu buzima. Traumatic stress ni igitekerezo ubwacyo kidafatwa nk'indwara yemewe mu buvuzi bwo mu mitekerereze, ahubwo rikaba ijambo rikunze gukoreshwa cyane mu buryo rusange rivuga ibyiciro bitandukanye by'ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe. Ishobora kugaragara nk'ikimenyetso cy'ibibazo bigiye bitandukanye bijyanye n'ubuzima mu mutwe. Reka turebere hamwe ibimenyetso by'ihungabana ry'imitekerereze. Mu gihe uri guhura n'ihungabana ry'imitekerereze, ushobora kugira ibitekerezo nk'ibingibi bikurikira. Ndimo kubura ubushobozi bwo kwigenzura, byose birimo kunanira kandi sinzi icyo nakora. Ndumva umubiri wanjye, umutima wanjye n'ubwenge bwanjye byose birushye, ndi mu ihurizo ntashobora gukemura ndetse ngo nikuremo. Nta cyizere ko ibintu bizagenda neza, nta bushobozi mfite bwo kubikemura, ndi umuntu usanzwe. Ibindi bitekerezo biranga mbene uyu muntu ni nko kuvuga ngo nshaka ko byose birangira. Hari ibimenyetso kandi byo mu marangamutima. Nk'uko Dr. Lamanoff abivuga, ihungabana ry'imitekerereze rikunze kwerekana ibimenyetso byo mu marangamutima birimo kwiheba bikomeye cyangwa se nyine kugira ubwoba bukabije, kugira umunaniro uhoraho ndetse no kubura imbaraga. Hazamo kandi kumva udashoboye cyangwa se nyine udashaka gukora ibikorwa wakundaga. Hakazamo guhora uri wenyine, ukirinda abantu cyangwa se nyine ibibazo by'imiryango. Hakazamo n'impinduka mu buryo wibona, ubona abandi cyangwa se nyine uko utekereza isi. Hazamo kandi gutekereza kwiyahura cyangwa se kwibabaza. Ibi ngibi akenshi bikunze kuba binagaragaza indwara y'agahinda gakabije. Hari ibimenyetso kandi byo ku mubiri. Ibimenyetso byo ku mubiri ni bya bindi nyine biba bigaragarira amaso, rimwe na rimwe ushobora no kwitiranya n'ubundi burwayi busanzwe bw'umubiri. Ibimenyetso rero byo ku mubiri bishobora kujyana n'ihungabana ry'imitekerereze. Hari ibimenyetso byo kugira isereri ndetse no gutitira, kudashobora gusinzira neza cyangwa se gusinzira cyane. Hazamo kuribwa n'umutwe ndetse no kuganya. Hazamo kandi n'imikorere y'igifu n'ibindi bibazo byo kuribwa mu nda. Hazamo kandi umutima utera mu buryo budasanzwe cyangwa se nyine kubura umwuka. Ibi nabyo ni ibimenyetso bishobora kugaragaza ubundi burwayi bushingiye ku mitekerereze cyangwa se nyine ihungabana rijyanye n'imitekerereze. Reka turebere hamwe ibishobora gutera ihungabana ry'imitekerereze. Ibintu bikurikira bishobora gutera ihungabana ry'imitekerereze harimo nk'urupfu rw'umuntu ukunda, ibibazo mu muryango, gutakaza akazi cyangwa se nyine ishoramari ryawe rigahomba, kugirana amakimbirane mu mubano cyangwa se nyine gutandukana n'uwo wakundaga, kwibasirwa n'urugomo cyangwa se nyine ihohoterwa, gukora umurimo uremereye cyangwa se nyine ibibazo by'ishuri. Dr. Lamanoff avuga ko buri wese afite ubushobozi butandukanye bwo guhangana n'umunaniro cyangwa se nyine ibibazo byo mu buzima, kandi igihe ubushobozi bwe bugabanutse ashobora guhura n'ibibazo bikomeye mbese nk'ibi turi kuvugaho. Ushobora kuba wibajije ute se noneho nkimara kumva ibyo ni gute nahangana n'ihungabana ry'imitekerereze. Reka turebere hamwe nyine uko wahangana n'ihungabana ry'imitekerereze. Ikintu cya mbere cy'ingenzi, reba ibintu mu buryo bwagutse. Jya ushaka umukunzi cyangwa se nyine inshuti kugira ngo bagufashe cyane kubona uko ibibazo biteye mu yindi sura. Kora kandi iby'ingenzi ku kwita ku buzima bwawe.
gerageza gusinzira byibuze amasaha 7, ukora imyitozo ngororamubiri kandi urye indyo yuzuye, nabyo bizagufasha kugira ubuzima bwiza. Shaka kandi inkunga y'ubuvuzi, nabyo ni ingenzi. Kugisha inama umuganga cyangwa se nyine umuvuzi w'indwara zo mu mutwe, nabyo bishobora kugufasha cyane kumenya neza uko ikibazo gihagaze ndetse no kubona ubuvuzi bukwiye. Ndimo ngana ku musozo. Ihungabana ry'imitekerereze byerekana ko tuba tutagezaho tudashobora gukomeza guhangana n'ibibazo byo mu buzima, ariko birashoboka gufata umwanya wo kwitaho ndetse no gusaba inkunga kugira ngo nyine ubashe gusubiza ibintu ku murongo. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Nimba wagikunze, kula like, hanyuma ukore subscribe nimba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira byose ndetse ujye tubona tukibishyiraho. Udufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze no kwaguka. Hanyuma ndabibutsa kuba ukeneye kuvugana n'inzobere mu by'ubuzima bwo mutwe ndetse n'imibanire, ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze aho munsi, hanyuma tukagufasha. Ufite igitekerezo, inyunganizi cyangwa ikibazo, n'ubundi watwandikira muri comment naho tuzagusubiza. Ya wakusanyirije ibingibi kandi wanabibagezagaho, ni Muhire Psychologist, nawe utamushyira ikiganiro.